Wa muswede wanyede ngo narume ngewe, antwara umwana nihebeye, antwara umukobwa mwiza nk'uriya, kariya gakene niba karamurogeye, karamuroze n'ibiki. Ariko sha, uretse amafaranga arakora, ngewe nzashaka ikihebe kimunyicire. Kandi nzamwica ngewe mu masiri mubabaza ino, ndikuraho ijisho, ndicumuramo. Nzamubabaza. Ikindi nzamukorera mbere yo kumwica, nzamwicaza ahantu agatonyanga kaze kagwa mu mutwe we, apfe ababaye. Uriya mukobwa agomba kumutsindira. Ingegera itandusha amafaranga, nta kintu igira, ariko intwara umukobwa. Ntabwo byumvikana, ntabwo byumvikana pe. Ndi gutekereza mwana, wa mukobwa no gusinda bikanga, ntiyahuje inzoga nazo ntabwo ziri kumfata kubera umujinya. Ngombe kumutsindira wa mukobwa, kandi mukasi agomba nawe kubiryoza. Ninabona uriya mukobwa agomba kubiryoza. Njyewe kandi komereze ni inywere. Iriya mbwa igomba kubiryoza. Ase mu Igomba kubiryoza. Urakiyabuza inzoga utekereza biriya biboro? Ni wowe waziguriye se? Ibyo birakureba. Nawe. Njye nifitiye agahinda kanjye. None se Ifite agahinda. ukiyabuza inzoga aka kageni? Ngomba gutsindira wa mukobwa, kandi kama mbaya mbaya. Uriya mutipe azagukoroga paka upfuye wallahi. Buriya ntabwo yankoroga, ntabwo andusha ikofi, kandi njye nkoresha ikofi yanjye. Ese ni nk'umupira? Uretse sha, mpamagare njye cya kihebe cyanjye rero ko kitamurangiza. Rero Gashirimo nimero muhamagare. Muhamagara nawe mubwire ibyo. Witonde, uri petit, we ntabwo ubizi man. Njye mfite amafaranga, amafaranga kandi arakora. Akora ese? Niba umupira yaramubwiye uti mubivemo, ukaba uri kwiyahuza inzoga aka kageni, ubwo urashaka kugira ngo Uzidi ngo na mukase agomba kubiryoza uriya mukobwa nkamubona. Mukase se nawe? Yarabinsezeranye. Yagusezeranyije ukazamuguha none? We uzi uriya rugo kugira ruhari ni njyewe wabigizemo uruhare na papa. Urumva, kugira uriya rugo, uriya mugore uri mukadata wa kariya gakobwa ntarubemo, urumva natamwumva. Ibyo wabishingiraho utangira kumwishamo ngo uzamwica? We nta makuru ufite sha. Uzi ukuntu uriya mukobwa namwihebeye, none ingegera irara muri rigore nishaka kumuntwara, ntabwo byakunda. Bigoye, grand frère, hari ikintu utazi. None se uko abakobwa bahari, icya mbere beza kandi banarusha uriya ubwiza, urashingire wishamo uriya musisita? Njyewe uriya abantu barananangaza. Ubwo kuri wowe niko ubibona, ariko njyewe uko mbibona ukundi. Ubona nta mukobwa umurenze nyine. Utangiye kumenyera, menya izawe nanjye menya izanjye, urumva? Mota, njye ndi kubwira. Tuza, ntabwo we wangira wawe. Inama, we ntabwo wangira inama. Uriya mukobwa naramwihebeye. Rimwe ari igihe uzaza umuvuga uti iyo mbimenye. Oya, iyo mbimenye. Oya, none se uri kwishira muri izo risque, mushaka kwica Haruna? Ngomba kubikora uriya mukobwa mubone. Ese Paka mbanye nawe. Kumwica nibwo wamubona se? Yanakunda undi atari wowe. Asha, byihorere. Kuba Haruna yagenda, Ntabwo ntabwo uriya mukobwa ari bwo yagukunda. Igishoboka cyose nakimutakazagaho, namutakazaho igishoboka cyose. Ubwo Haruna numwica akava mu nzira hakaza undi, nawe uzamwica? Kwihoresha, namutsindira, nanamushimuta nkabana nawe. Njye sinishimiye. Nazoza mbana mu nzu nawe mufungiranye, kandi buri kimwe cyose akibona, urumva? Monte, ntabwo njye nishimiye kuba nakumva inkuru Uretse y'abandi. Uretse noneho urebe ukuntu nanjye tayari, reka mpamagare umukoboyi wanjye, noneho w'umwicanyi, urebe ko nazabirangiza. Reka muhamagare. Ibyo bintu nizere ko ariko papa atabizi. Byihorere, byihorere, we ntabwo uzi deal ngiye mpanga na vie. Nawe wowe Wowe uri ushize umwana, wowe uri umwana, byihorere. We jya wirira umusosi, wigira iki, urumva? Ukenera agatike ukabone. Ubu se niwishyira muri izo risque nyine bakagufunga, rega ninjye muzamusigiye umutwaro. Byihorere, byihorere, kamuhamagare, kamuhamagare, kamuhamagare kabisa. Cyo nzi cyo uzaba umbwira. Ndetse mbanze muhamagare, uramubona mu kanya. Monta, suri grand frère wanjye, jewe uko ubizi ubundi ko Kevin agukunda, ntacyo atakwiruka inyuma. Urasarira wa mukobwa mu Rekana n'iyo Kevin man yawe. Kevine, Kevine, Kevine ntabwo andutira uriya mukobwa. Sawa, gusa ujye umenya ko wabwirwa bene benshi bakumva bene. Ubwo ngubwo sinzi ibintu njyewe buri Byimenyere, umenye utangiye kunyinjira kandi uri petit kuri njye. Oya, ntabwo mwubahutse, nari nkugira inama. Tuza rero. Nuko nahura n'undi uwo ari we Gukoresha wese. Mind yanjye, urumva? Mo, Ibya tuzamubwira. Kevin simukunda, sinzigera mukunda. Uwo nkunda ni umukobwa umwe, kandi irangegera izamuryoza ngo nta niba yaramuroze, niba yaramuhaye iki, izabibona. Nanjye byari ibyo gusa, n'ubundi gukomeza wiyahuza inzoga nta kintu. Itonde nihamagarire wa mujene wanjye. Sawa. Wowe mwihorere, ntangire mupange deal. Yo bro, uriye ugeze hehe? Njye nifite gahunda zanjye ngiye kujyamo, urumva? Njye mfite na stress, nananyweye n'agacupa. Gira vuba uze dupange za deal zo kurangiza cyane yanjye. Ngira ngo ni aro yantwaye umukobwa nikundira. Gira vuba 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 vuba, kandi nyuma y'iminota ingahe uraba ungezeho? 10. Ubu ngiye gutangira kuyibara, ubu ngezeho isaha ku isaha, na deal ugiye irangiza birangire bikatiraho deal kuri deal. Gira vuba ungeraho, ntutinde. Sawa sawa. Ababyeyi bayambihiye irangigira aho rirangira aho ryari da, ko numva sha wa mukobwa mwana ngo uretse sha amafaranga ndemera mbikuza ayo mfite kuri konti yose, ariko uriya mukobwa mutsindire. We basi! We basi! Munga hera. We basi! Kame daddy. Ngwino hano. Icara hariya sha, tuganire. Bimeze bite? Fresh papa. Mushiki wawe Tina abura gute? Eh? Kubizi muhungu wanjye. Nimba nari mu rugo, mama wawe akaba adahari, gute utita kuri mushiki wawe? Ko ari we mukuru muri uru rugo uruhari. Eh? Nyine nanjye ntabwo nayo ndi hano, ngiye kubona mbona nyine aragiye araducitse, ntabwo nyine yaraducitse nyine. Apfa kugenda gutyo nta mpamvu. Nyine ukuntu byagenze nyine, uriya mama nyine uriya mama wundi nyine nyine yari amaze kumutonganya, noneho Tina ahita ababara nyine, ahita agenda. Ndamukurikira, ndamushaka ahantu hose nyine ndamubura. Njye sinibaza uko nzi ko neza ko uriya mugore abakunda. Urega ni mama wanyu nawe. Ni mama wanyu bana banjye. Nyine papa, nyine turabizi neza ko uriya ni mama, ariko nanone mbabarire nubwo ibyo bintu nyine udakunda kumva tubivuga, ariko urabizi neza ko uko byagenda kose nyine nta muntu wakurutira mama wawe wa nyawe. Nyine baravuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Rero natwe rero ntabwo biba byoroshye nyine, urumva niba mushiki wanjye agiranye ikibazo na mama nyine, ubwo nyine muka data nyine bakagirana ikibazo, ubwo nyine kijya cyatumye rero mushiki wanjye ahita yirukanka, kuko mama muka data arimo ashaka kumuha nyine umusore ngo adakunda, ngo mubakire nyine sinzi, noneho ashaka kumumushyingira nyine ku ngufu. Noneho Tina abyumvise nyine yumva ko kandi atabishaka nyine, ashaka gukundana n'uwo yiwe yishakira, noneho ntibabyumvikana nyine barashwana, Tina ahita agenda nyine. Ntabwo nyine ikibazo, nanjye maze iminsi 3 yose papa, iminsi 3 yose ibaze. Yego, ibintu nibyo gute hari ibintu gucumisha ibintu bana banjye. Ikigaragara cyo ni uko hari ibyishimo mwishe. Murumenya gute bana banjye? Kurya bijya ko umukobwa wanjye bajya kumushyingira ntabizi, bakamushyingira kandi badashaka. Muraninyira iki? Kuki ntacyo mumbwira? Ikigaragara cyo aha habera ibintu byinshi cyane, ntabwo byumvikana. Umukobwa wanjye nicyo cyamujyana. Nyine papa, nyine urumva. Ndumva iki? Pasi ko nzi yuko umaze gukura. Umaze gukura. Nyine nari nzi kubizi. Ejo nawe uri umugabo. Mbizine. Kuko nirwa muri business mba nahari. Nyine nari nzi ko nyine mama nyine yabikubwiye kuko nawe bivuga mba numva ari shwa nyine wagira ngo nyine arabizi neza ko nawe ubizi. Nyine arabizi ko nawe ubizi. Niyo mpamvu nigeze mbikubwira. Kandi ikindi waratubwiye ngo tujye tumwubaha nka mama nyine, ubwo urumva niba tugomba kumubanga mama, ngo nyine numva ko nawe dufite uburenganzira. Ndabyumva yego ufite uburenganzira, ariko ntabwo aha yaje urugo yari basanzemo, sibyo? Ntabwo yabuze amahoro. Munyegere mumbwire, yego bana banjye ndabizi neza imfizi irabyara n'ivumera, ariko nzi yuko muri abana banjye, urumva ntabwo nshobora kubatererana. Ikibazo mugomba kugira mugomba kukimbwira. Nanjye ndahangayitse ku mukobwa wanjye. Nanjye ndahangayitse papa, nanjye ndahangayitse. Ndahangayitse wumve ngo nanjye maze iminsi naryama ndi gushaka Tina, nanjye wumve ngo ndababaye. Uzi kumara iminsi 3 yose nabona mushiki wanjye uzi n'uburyo mukunda. Niyo mpamvu nanjye ubona nta mahoro mfite nanjye. Gusa icyo nzi cyo, ariko si uburyo bayagiye hehe? Gusa icyo nzi cyo ntabwo byumvikana, ntibidashoboka. Ikizajya kiba cyose ujya mumbwira. Yego papa, nzajya mubwira. Kuko urugo rufite nyirawo kandi agomba kumufataho inshingano mu bana, sibyo? Tina mwana wanjye. Yababa we, Tina mukobwa wanjye. Yababa we. Ariko ubundi Pasi Karame, nyoko yagiye ni papa nyine cya gihe mva kureba Tina naraje, noneho nsanga nyine ntaho hari. Noneho mbajije Tantine arambwira ngo nyine ngo haje umugore w'inshuti na mama nyine ngo bazinga imyenda. Maze kuzinga imyenda noneho ngo ahita abwira Tantine ngo agiye nyine ngo igihe cya sama ngo kirageze nyine. Igihe cya sama kirageze. Igihe cya sama kirageze. Atorongeje umwana wanjye ari kwangara, wagiye ngo mu kiruhuko, yagiye kuryoshya ku mazi. Ikigaragara cyo bana banjye musigaye muninya, niyo mpamvu mutagira icyo mumbwira. Ariko ndacyabakunda, ndabakunda muri abanjye. Ahubwo buri gihe ngiye kuzajya muri uru rugo mbatunguye, nzajya nza batunguye, mbanze nkurikirane ibye, kuko niyambwira ko ankunda atankundira urubyaro, ntabwo ibyo bishoboka. Muhumure birakemuka. Ariko icya mbere umukobwa wanjye. Ahubwo papa, ahubwo nagira kuva yagenda nyine nagerageje no kumuhamagara nsanga phone ye yayikuyeho nyine nabwiriwe. Kandi rwose nakubeshye hano rwose dufite ikibazo gikomeye cyane. Reba kuva yagenda ibaze ko tutararya, kuko yajyanye urufunguzo rwa stock ndetse ntara kwa Kazungu kuri botike twagiyeho kabiri nyine dutureba ibyo kurya. Noneho nyuma yaho nyine ubwo Kazungu aratubwira ngo tuzabe turetse ngo tuze tuzane amafaranga nyine ya mbere, kandi urumva n'urufunguzo rwa stock yari yarujyanye. Numva ngo ibintu hano bimeze nabi nyine, njye na Tantine rwose tumerewe nabi, inzara iraza kutwica. Ibyo bintu birashoboka koko mwana? Sinumva ukuntu uriya mugore yatinyuka agasiga afunze stock, mukajya kwikopesha nkaho mu rugo rwanjye hari ibibuze birimo, ari tubihaha. Yagize agakuraho telefone. Nawe nagerageje kukwandikira ntiwayibona nyine, mbura ukuntu mbigenza mbona kujya kubizana kwa Kazungu nyine, niyo mpamvu. Ariko wumve ngo nyine icyo nari ndaje gikemure, ariko hazagarukira mana yanjye. Ariko sinumva ko yabikora, bishoboka kuba hari n'ibyo mumubeshya, kuko ibyo bintu ni ubunyamaswa. Ndarahiye izina ry'Imana papa, ntuzi ukuntu nubaha Imana, suzi ukuntu nubaha Imana. Urumva natinyuka nkabeshyera umuntu ikintu nk'icyo ngicyo? Ni izina ry'Imana. Niba ugira ngo ndakubeshya, nawe ugenda urebe muri stock, urebe ko stock idafungiranye, kandi na mama akaba adahari, ntabwo turi kumubeshya. Ndaje, ngiye gukora iperereza, ariko byanga bikunde ukuri kuramenyekana. Kumenyekana, nusanga nkubeshya kuko Imana muri ibyo ushaka byose. Bebe ninde? Ni agashuti kanjye. Inshuti yawe? Ku musesi ubwo wagira ngo ni umuvandimwe wawe. Harya ntabwo umubazi? Shaka wapi, ntabwo umuzi, bwa bwa mbere. Maze warakuze. Ese w'ishere wanjye. None se yo ese bebe, ubundi ufite ifoto yanjye muri phone yawe? Nikwereke? Iyi. Ku Mana yanjye. Nikwereke. Ah man, wirirwa mbeshya. Wiyishimiye. Wayi, None se reka nkubwire ko Ntabwo nanjye ni umugore smart. Uyu si wowe. Cyangwa None se uzi ko ntayo mfite? None kuki wafari yakora iki gifoto gisa? Chéri, ngenza. Si utambwiye ngo basi njya gutera imyenda nzitse neza umufoto uri. Oya, njye nari biba binyuze, nzakugura imyenda na telefone. Ah, ndagutegereje. None chéri, waza tukaguma hano? Eh? Twigumire hano. Eh, mu rugo rw'abandi. Shari ribi, njye nahakunze. Wahakunze? Serious? Ntabwo ubona amahoro ahari? Ubwo urashaka kuva hariya iwanyu mu biriya bitebe byiza, iyo televiziyo nabonye iwanyu mu ruriya ruzu rwiza, uzanga. Ako hariya ntabwo mba nishimye, urabizi cya kigobe kiranyanga. Ako hano Ramanti ni umwana mwiza, yadufashe neza, yadukunze, njye sinshaka kuva hano. Nyine uriya ni murumuna wa mama wanjye. Sinzi se ko ibyago nagize ababyeyi banjye ko nabuze. Uriya nyine niwe iyo ngize ikibazo, iyo nyine ari ikintu kinkomereye, niyo nsa nkabibwira. Ariko be, impamvu utabona nyine naje kubanga rega, kuri iyi si buri muntu aba afite inshingano ziwe, sibyo? Kandi aba afite ubuzima bwe buri imbere. Rero gufata umuntu Yanga ko upanika ibintu. Oya, Yigeze akubwira ko umutera ikibazo? Nyine ntabwo yabimbwiye, aranabishaka kunza kubanga. None? Njye naravuze ati, njye na mushiki wanjye, kugira ngo tumuteze ibibazo, naravuze ati nawe akeneye ubuzima bwiwe, sibyo? Afite nawe izindi nshingano. Njye sinzi impamvu ndi kumva ko nta kibazo biteje. Ah, ntabwo uri kumva, nicyo kibazo cyawe. Se waretse tukaguma hano, ahubwo uzajye kuzana na sister wawe muvane muri orphelinat, aze tubane hano. Ah, nibyo ushaka kuguma aha? Ati turabimuganirizaho twumva nta kibazo tu, ariko njyewe be kuza kubanga ndumva bimbangamiye, kuko ntabwo nshaka kumushyiraho inshingano. Inshuti wanjye y'ingu nakwerekaga, arangije arambwira ngo byiza nyine nakigumira hano. Wamubwiye ko uri aha ngaha? Ariko wajya ureka, kuki wabimubwiye? Uzi ko twajya mu bibazo? Ntabwo uzi ko uri Umushuti kubwira. wanjye nta muntu yabibwira. Wowe wizera umwana w'umuntu? Se wenda anabibwiye brother wanjye nabi, kandi ntabwo nabibwisha musaza wanjye, kandi bizabahangayitse. Aha, nta kibazo niba wabyishimiye. Aunty wanjye ntacyo atwaye, ni umumama mwiza, arasenga, ni umuntu nyine ukorera Imana muri makeya. Ntabwo Namukunze. Namukunze, ntabwo yatwima icumbi igihe cyose dushaka. Nta kibazo, ndamubwira ko ushaka. Yawe ukuntu nzajya mu rugo njye kuzana imyenda yanjye. Eh, reba kashinze. Mwaramutse. Aramutse neza, mama. Neza. Mwanyweye icyayi? Twakinyweye. Umugati? Byose twabibonye, twishimye, nta kibazo, tumeze neza. Ahantu habonye gute? Ni fresh, ariko ati nayahinze ngo hari amahoro, ngashaka kuhaguma utaha iwanyu. Ahubwo ndashaka ko uzana mushiki wawe. Ndashaka ko uzana wowe na mushiki wawe mwese mukagumana hano. Ahubwo ati jye nakubwiye ko nataguma ngaha. Kubera iki? Reka ma, nawe ufite inshingano zawe, sibyo? Ufite abandi bo kurera, sibyo? Ntabwo nshaka ko tugushyiraho umuzigo, ni ukuri. Ntabwo nyine turabizi we mama muri amaraso amwe. Ntabwo rero kuza kuba aha ngaha ari ikintu kibangamiye cyane, ariko ma, nawe nyine byibaze, reba ufite abandi bana bakeneye kwiga. None ibaze natwe tukwishyiraho kujya kubaho, urumva ni ibintu biba bigoranye. Nta kibazo, mwese muzaze mbarere hamwe. Ibyo namubwiraga se, niba ufite ikihe kibazo? Nta kibazo gihari. Wawuhoza aho uryama? Ukuntu aparika. Wabuze ibyo urya? Ariko mama, ntabwo nshaka kugushyiraho inshingano nyinshi cyane. Oya, nta kibazo. Ese nawe kuri umwana we? Yego. Mwese muri abana banjye, mugomba kuza n'umukazana ndetse. Yego, natwe twibera hano. Shata ajya mu ya matifa y'iwanyu. Mama uzi n'umwari wabo. Ni mu bakire bafite ikofi. Ariko ngo abashaka ubuzima nk'ubu. Ako be wagiye kurebera umugore wawe ukuntu ameze. Ntabwo ari papa. Rega biriya byose biba mu buzima kandi urabyakira. Buri kintu iyo cyaje mu buzima ugomba kucyakira. Nabyakira. Ahubwo se mama, mu rugo turateka bimeze gute? Ubwo mwicare murarya nta kibazo. Nuse tujya twicara gutya. Bityo ntabwo ari kuba ahangaha. Uba ushaka ko umuntu aza akicara gusa mu bintu byose ukabyikora. Kandi guteka bashiki bawe bandi barimo barabikurikirana. None se wagira reka natwe tukabafasha. Nta kibazo, umunsi wanyu nugera nzababwira namwe muteke. Njye nibyo rero nanga kuza kubanga natumva ukuntu mama ameze. Abashaka ko nzanga nkirirwa ndeba televiziyo ntacyo ndi kubafasha. Abandi bana bo bitari babangamiye. Nakenera ubufasha azabikubwira. Igihe cyo guteka cyangwa cyo gukora akandi kazi nikigera nzabikubwira. Aruno, uyu munsi rero ntabwo byemeye ko twirirwana. Hari umumama ngiye gusura wabyaye inshuti yanjye, ubwo ndaza kugaruka nijoro. Ariko ndashaka ko uzanjyana twembi tukajyana gushaka mushiki wawe, nawe akaza nkamurera mu bana banjye, nawe umwana wanjye akava mu kigo cy'imfubyi. Ntabwo ubu nonaha byemeye ko twirirwana, tugiye kugenda barazana ibiryo barumuna bawe, barazana ibiryo na bashiki bawe, bategura ameza mwicare musangire, ubundi ibindi turahura nimugoroba. Nta kibazo mama. Mugire umunsi mwiza. Yego. Sigara amahoro. Ninde ukomanga? Njira. Zite rwose. Sawa sawa. Wari watinze wari uri mu biki? Naba ari mu kazi kenshi. Okay. Man bro, hari umuntu wakundangiye. Ariko ngo diru ubikina neza. Kiye ntabwo njya nenguha abantu. Iyo umpaye akazi kawe nkakuzanira uko wakambuye. None se hari akaniga kanzengereje katwaye urukundo rwanjye. Ako kaniga ko nshaka kuguha akazi ukakamvaniraho neza neza burundu agasibanga. Kintu gusaba ari kimwe. Waba ufite ifoto yiwe? Ifoto ye? Reka ndebe muri telefone niba irimo nyikwereke. Ariko nizera neza ko ntutayibura. Ifoto ye ndayifite. Rero n'uyu nguyu. Uwo nguwo. Ko wikanze se? Oya, ntabwo nikanze. Ko umubonye nkabona urikanze. Uwo muniga. Ahubwo se uraduha amafaranga angahe? Ahubwo mwe mukeneye angahe? Ko amafaranga ngewe ari... Okay, rero amafaranga twe tutajya munsi. Kuko mfite umuntu dukorana, ntabwo njya munsi ya 2 miliyoni. Ni ukuyama rero nyuma bakuzanira umuntu. Ngenda guha 1.5 miliyoni. Mfite umuntu dukorana. Ariko ndabanza aka kanya ndabanza guha avance ndayikohereza kuri telefone. Okay, umpaye avance ya 500. Ndabanza guha kuri avance, urumva? Andi nzayagwa nyuma deal wayirangije. Okay, nta kibazo. Uwo mutipe ndashaka umundangirize bitarenze igihe gito. Kuriya mukobwa ndamukeneye, nkeneye gukora ubukwe nawe. Urumva? Okay, nta question waba uzi se aherereyemo? Nakweretse ifoto. Urumva irahagije. Ndaza no kuyikohereza kuri WhatsApp, wowe ugomba kumwishakira. Si ngombwa kuko hari question arimo. Urumva? Location ye ahantu nimbo biri aho ngaho mani y'imutindi irara mu biraro. Urumva? Ni ukumushakira ahantu mu biraro nyine mu mbo aho ngaho, sibyo? Itoragura ibintu. Niyo ntwari y'abakobwa nk'ubu. Nzakuvugisha nk'ejo bundi cyangwa ejo nzaguha gahunda uko imeze. Nabaguha agatike. Ariko urumva ukuntu ibintu bimeze. Ntabwo naguhaye ngusomeho. Ikibazo rwose. Nzaguha ubutaha iriya deal wariyangije. Wamaze gukuraho kariya kaniga ngo naruno. Numara kugakuraho, urumva tuzicara tunywe icupa, turinywe twiyongeze, twongere twiyongeze. Urumva? Yes. Njye nzatuza ari uko yapfuye. Ibyo si ibintu tubwiriza rwose. Untwarira man umutima nakunze. Okay, reka mukorere akazi kawe Igendere, vuba vuba. igendere. Kandi wirire. Amafaranga ndaza kuyaguha kuri MoMo ya avance. Yes. Sawa sawa. Sawa. Sha muginga mwana, nzashiduka ariko uriya mukobwa mutsindiye kama mbaye mbaye. Petit frère nawe ngo ari kungira inama, avutse ejo bundi, ntabwo abizi, arabizi sha. Kumbwira ngo uriya mukobwa ngo yarankunda, ngo byihorere, ngiye nkunda uriya. Numva cya kirara ngo naruno kirara muri rigore gitsindira umukobwa nihebeye, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Reka nikomereze ninywere byeri. Ibi bintu bimaze gufata indi ntera. Ntabwo mwakora nk'uko mbyifuza mubana na mukazo muri uru rugo mwenyine, kuko namwe ubwanyu murahangayitse. Sinaba nizeye n'imikurire yanyu. Ngiye guhamagara aunty wanyu aze, byibura musigarane muri uru rugo mu gihe nyiri mu kazi ntarabona konji. Nimara kubona konji nzaza mbiteho. Icyo nzi cyo neza, aunty wanyu ni mushiki wanjye mu maraso, ntabwo yamfatira abana nabi. Nawe agomba kuza mukabana hano. Reka nze muhamagare. Hari icyo bigutwara, mwana we? Ntacyo byaba bidutwaye pe, kuko byanadufasha cyane, kuko kubaho rwose tubana n'uriya muntu, nakubeshye, nta mahoro dufite pe. Byaba byiza ntahageze rwose, kuko aranadukunda. Hanyuma akazi nzagakorana shyize umutima hamwe rwose, kuko ndahangayitse. Ariko ikintu cya mbere kigiye gukora cy'ibanze ni ukugarura mushiki wawe muri uru rugo. Ngiye gushyiraho abantu bagomba bamushake, nanjye sinicaye, agomba agaruke muri uru rugo. Wapa amakuru nayo. Ewana, abana banjye muri uru rugo barahangayitse rwose. Rero mushiki wanjye, nk'uko twose rimwe, nshaka kugera muri uru rugo ukaba wita ku bana banjye. Reka sha, si icyo se kimbabaza. Reka ntawe uhari ngo yaratorongeye. Tina ntawe uhari rwose, ni nacyo ubu kimpangayikishije rwose. Muvandi, ibindi turabiganira twicaranye, ahubwo nyaruka rwose. Ubu nanjye sindi hamwe, ngiye gushaka uwo mukobwa wanjye watorongeye, atorongejwe na mukase. Pasi. Yego daddy. Aunty wanjye agiye kuza. Ni ukuri byari byiza byari. Komeza wihangane mwana wanjye. Nanjye ngiye gushaka mushiki wawe. Ukuri nanjye ndabyifuza, ariko uzi iminsi ukuntu buriya muri ino minsi namubona ukuntu nahangayitse. Suzi ukuntu nkunda sister wanjye. Ndabizi. None dore nkamara igihe kingana gutya ndyama mu nzu ntazi iyo ari. Ntabwo byumvikana. Umukobwa koko umaze igihe kingana gutya nawe ndiyo. Papa, ni ukuri nuramukoze nyine. Sister wanjye ni ukuri urabunkoreye nanjye, kuko ubundi uba mukumbuye. Rwose nanjye umutima nturi hamwe. Uriya ni umukobwa umwe kumigira nk'uko ari we muhungu wanjye mfite. Kandi mwese mbakunda kimwe. Naba maze ikize mu rugo rwanjye nta mahoro abana banjye baruboneramo. Nta kintu nabona, ni umubyeyi rwose. Agomba kuboneka, shyira umutima hamwe. Kandi icyo nzi cyo, mushiki wanjye arajya bitewe, ntacyo muzabura. Byumvikane. Mana, urakoze pe, urakoze. Biragaragara ko Imana nsinga atari baya kuba mukaritasi yari yatuzengereje. Kanyanteze ntuzabikemura, ave mu rugo agende, gisigare tumeze neza. Iki ni icya danger kabisa. Mana, urakoze pe, urakoze.